hano ni muri Zanzibar. Ese ntabwo uri Nairobi? I mean ntabwo uri Dar es Salaam. Oya ndi Zanzibar. Oh. Zanzibar kabisa. Thank you. Hari ukuntu bigoranye noneho ariko umuziki mw'abantu umuziki uragabura mubaze Bushido. Oh yes. Wibabwira byinshi tutazashiduka bibaye nko muri ya myaka Pifro yavugaga ngo nta rugo rutakigira umuhanzi. Buri rugo rufite umusari. Oya utabarabura byinshi nyine ugashiduka buri rugo rwose ubonye bakagura ya style ya kera yo ku bwa Pifro ngo buri rugo rufite umuhanzi kabisa. Oya ariko no kuri YouTube niko hashize iminsi bimeze ubona bitagenda byicaye urase umuziki urarushye urababaza nyine ariko uza bikubakurikiramo bitufatwa na depression y'igikatu urumva bakajya gufatira kwa Makuza buri munsi ushaka kuzamuka kuri niveau ya nyuma kuko urumva umuziki iyo uhubaguritse cyane iyo uhubaguritse urababara cyane ugomba kubitwara gahoro kubera ko abafana n'abana babi baragukunda bagacya mu gitondo bakakwihinduka ukagira ngo ukayoberwa icyo mupfuye ako kanya bagukundura inkundura kandi ugasanga nta kutagize ariko kubera ko wenda ufite nka management yawe irimo akabazo cyangwa se wifitiye n'ubunebwe wenda muri icyo gihe cyo gukora cyangwa se unahuye n'ikindi kibazo mu buzima busanzwe bwawe butari bujya ku karubanda ugahita ucika intege niyo mpamvu nabwira abahanzi bakajya batangira baramaze gucika intege kugira babasha gutinyuka kabisa mujye mutangira mwaracitse intege zibe ntazihari nyine zarashizemo kuko uraza ugakora nagiye mbona nk'abantu uzi nk'ahantu mbiburebera nk'abantu baji bakina ama movie n'abakina ama comedy baraza bakarebwa cyane kabisa yatangije abantu content abantu bamara kuyirambirwa kabisa ntahindure akayisohora ntibayirebe kabisa akabije kakaba karamucaki agatangira kujya kwisobanura wikisobanura ajya ku kazi wowe uraza gusobanura ibiki hano byananiranye ibyo yatangije bikaburarira kubiragiza ahubwo akahita yataka ibindi bishyashya ngo byo kujya mubayitera ibyo kwisobanura ukabona abantu babihaze rega nta majizi baho man iyo bitangiye ukabona babihaze uratangiza ibindi let's go ariko iyo ugakwamiyeho kandi ubona abantu batakiri kukareba nkuko babirebaga mbere no kwanga kwibwiza ukuri cyangwa se ugahindagura cyane n'ubundi icyo bagukundiye ukagita mbega nyine no gusoma n'ikirere n'iki ndebera nk'ukuntu mwamica bagiye adasezeye undebere nk'ukuntu mica bagiye adasezeye mico nibyo byiriye subize kuva kera mico se no mugesera maraka n'ubugera ngabagesera n'abantu bagenda adasezeye yibereye mugesera nyine ubu ngubu barayana direct ari na machine ko yagiye nagisa niko yacomoza ariko ari nk'ijara ka internet ko kabiteye ariko bari kugaruka hano bagasezera abantu babo siko biba bimeze mbote uyu muntu witwa gute mwana mumufashe dusoma uyu muntu wanditse ngo mbote mon artiste yabaraje mu kanya hagiye gushya we don't worry wampaye nimero y'uyu mu DJ nkamanza nkavugana nawe kwanza reka nyiguhe haze bigiye bijari gusinzira agakora kuri kamera bikongera bikaka komera biri kwaka kikaka uyu nuko ameze ateye ukure natubwira ukuntu byifashe bimeze bite man uri kuvuga wamyutinze niba uri namutuka bagishajishije batangiye no gusaziramo kuko uri kuvuga wamyutinze ndasaza kangahe mwa ngo bimeze bite ariko wakunyereka nkiri mutoya yewe Bruce Melody narabahombanyije sha komona nawe wahombanye kugenda nikucheza ndavamo yarahombanye wala narasabona nayo imyaka itamujyanye ndagiye ariko rero ndacarimo iri ni apa de travail des hommes Nyagara ntumbone guca ngo nsuzugure ndi umuhigi nzi kurasa nkaba n'umusare nkamenya kugasha amazi gambanye menshi nkubitaga umuvumba ntabwo nari navamo ndacarimo kabisa ukina ama movie
nkinanaga na Nsabi ntabwo tuzimwa. ndakuzi ariko kubera ukuntu uba umeze bagira ngo making sure ko ari we ko kuwonza. Iyi nigera gwari matata. None se mukora izo mukora mwe ni amaseri ni comedy ni n'abantu bari hano badasanzwe babireba bagomba kubarabura. Ni comedy tubicisha kuri YouTube channel ya Dr. Nsabi Comedy. Wowe si yawe byabigenze bite nawe ako nijo simera uko ufite yawe bijo bija impact nyamarira ari kuko arigenga nkukurikirana ari gemba nasaze vongre zaturitse ukamfasha kuruhukamo gake gake pe. Umuntu ushaka kuruhuka mu bwonko gushira stress no kureba ituntu twacu kabisa. Ariko se nta kuntu mwatangira kujya mukora n'iziruhije Jean asante sana urumva ubutwe bakawuzi cyangwa mugatangira kujya mukora content zo kurakaza abantu. Hari n'abantu bararuhutse bakarenza urugero mwatangira gori zo kubarakaza. Ndi gupanga gusohora porono mwize minsi ngo bwanyu ndabusanga dutego we dutebo tubabarira dutebo porono y'agasaza ziraje z'imiriro mu buzu tuziraje. Oya reba porono y'agasaza tugerageza kubishyiramo ikinyapfura nk'uko kabyara ngo narabyaye. ndahetse ndabijebe yafite abuzukuru azabijebe abuzukuru ufite. Oya mfite abahungu batatu mwari mageragere undi ari wowe undi ari kwa Kabuga. Urumva ko wayikina kabisa ndumva wujuje ibisabwa naho ngaho wayikina kabisa. Abawe ntabwo bateganya kugaruka vuba. Abakobwa banje babiri barahukanye ubwo nabo bari hano mu rugo turi kumwe. ubuse umugeze kuyitwa gute mukora seri cyangwa muzikora ari imwe ama episode imwe zirangira ni zirangira ziba zifite igihe kingana iki? Iminota 30 gutyo 25 ibintu bitarambira abantu. Ubutekereza se nko kuri Netflix cyangwa we ni gutyo tu gusaba bikahita birangira? Oya tuba tutekereza n'ibirenze Netflix kugira ngo courage men. Hari bikabisa. Courage mukomereza aho ngaho dore ibyo ngibyo cyera ntibyabagaho kabisa. Ariko koko Nsabi ndakubundi mwese ni kuri yamuvuga cyangwa ni ibintu mwigize ngo dusate gahoro gahoro? Ni gagandi gumutuku gatukuraga. Numva vuba kugura. Sinakubeshya icyo kibazo nanjye ndakibaza kabisa. Wivunikaga nge numvise rata. Hari n'abafite manini y'ubusa batumva. Yego mubyara wa nyina wa Sebuko kwa mushiki wawe wa nyina wa nyirasenge wa nyina mushiki na Sebuko. Wa uco no mujyo kabisa. Ndakumva neza. Gororongo nyabona. Melody. Yo. Ari akaririmbo nkunda kawe ku izina ry'Imana yo mu ijuru. Nzaguhumugisha nguhe ni mibereho nzakwereka ko ngukunda kuko nawe wankoreye nzagucira inzira aho bidashoboka nzakwereka ko ngukunda kuko nawe wankoreye. Imana iguha umugisha nuko mumpera amagift igisa ko nta amashyi yanyu ntiyatugeraho. Amagift yose muyohereze kwa Gisa cy'Inganzo. Nukuri Melody Imana igiye umugisha mana ya. Abose ntabwo wibuka ko turi abana b'abatambyi twebwe kubera ko twabayeho tukanyura bamyibuka kabisa kandi reka mbwire Mero I respect you so much ubyumve ndabikubwiye I respect you papa you welcome Godfather. Uzi ko buriya umuntu witwa Gisa twari dufitanye groupe ngiye ntaritwa Melody nawe akitiranwa na Ruhumuriza. Ngo ni yangiye musa yitwaga James. Noneho
iyo groupe yacu yari ifite gahunda iri serious kabisa. Ariko kubera ibibazo by'imibereho n'ubukene ndetse na no gukinagazwa no gushyigingizwa duhina akarenge gushyigingizwa ariko buriya gisa n'ubundi ntabwo byari gushoboka none se ubungubu ko ntabwo byari kwemera n'ubundi ntibyari kwemera rega n'inyeshyamba ebyiri yari pressure nyinshi ku muziki umwe kubera ko ibintu twari gukora ntabwo byari kuzoroha erega ubundi si ibihanga bibiri mu nkono imwe wowe nuko ukiharira mu bihanga ngenda bara ibihangange bibiri mujyi umwe yego rata ndacakora reka mbwire Mero njyewe buriya hari ibintu abantu batazi reka wenda mbibabwire na Godfather byumve man nimba hariho mu bana beza nzi babayeho bro urimo kabisa abantu bashatse kuzana y'injyari bazana y'injyari ariko baratsindwa gisa aho ngaho turi kumwe kabisa niko bimeze mu mavuta niko bimeze gutera imbere mu iterambere niko bigenda man ntago reka umuntu udashaka kubyakira no kubyemera cyangwa umuntu utari ready nyine guca mu urwo rugamba ariko ntabwo watera imbere gutyo man uko wiboneye guze ngo yafate ngo utigenda ya nibyo kabisa birumvikana. Thank you so much guys, thank you so much, mukomeze muhe Gisa ama gift. Thank you so much. Yego shano kuri murakoze Imana bamugisha. Nizere ko bibona nyine ko Gisa hari none hari ari active. Yeah kabisa ndi active kandi mu minsi mikeya mukuru wanjye Melody agomba kumblessinga. Kabisa ni kubera iki se bya kubera iki tukora Gisa. Twabikora ndabizi ko ugira umutima mwiza man, I know that kabisa. Oya no mu bindi wabura ariko reka nkubwire Mero nta mutima mubi ufite genda kuzi. Oya ngenda kuzi nta mutima mubugira rimwe na rimwe n'igihe abantu rega bavuga ibintu kuko batazi umuntu ariko ngenda kuzi bro. You got golden heart naga ari black ndi gutera ngenda kuzi. Yaba bivuze batanzi bari gushaka ibiryo nabo. Jya bareka bitamirire bareka bagatamira ariko ntibazantamire bazarya ibindi bazatubabarire rwose. Mu yandi magambo mujya munyita muri gatete gusa ntimukatamire ntimukarye muri gata gusa. Franco na Godfather ko mwatuzanye hano mukadusiga bahadusize ndabona ibintu byako ndahari wese mpabasigana. Godfather wumvise ko twigeze kugira na groupe na Gisa? Wigeze? Kwa dufitanye groupe na Gisa kera tutaramenyekana. Imeze ite? Aha. Suforume ya Peace Koya. Atari Peace Koya. Twari turi Wizona Radio cyangwa Chari na Nina. Ni Chari na Nina. Ako Mero uribuka ka karirimbo twigeze gukora ndyohereza kacera kiragiye rero buriya umuzimu wo kuririmba indirimbo zirimo amagambo y'abashesha kanguhe wari watangiye kugenda utubungamo. Uwiteka arahagoboka iyo ndirimbo ntiyamenyekana. Uwiteka yarahabaye. Nabonye hari abantu benshi twakuranye muri kiriya gihe abantu baze kubabwira ko tubemera nabo turabasuhuza. Umuntu turabasuje kabisa. Obita Kiriji, obita Fazo Lionel ako bagiye hehe wa? Thank you niyo urumva ubuzima turakura rega twese. Turakura buri wese nyine akajya guhiga aho biturokera uko agenda hajyamo intervalle nyine turaburana. Ariko ni nako bimeze nyine hari n'abana twiganye bandi bagiye mu gisirikare abandi bajya hanze abandi barafungwa abandi abapfuye bakire hari abavuye mu buzima niko ubuzima bugenda nyine buri muntu wese Imana imwerekeza aho yamuteguriye. Gusa reka ngushemere ikintu Mero ntakubwiye nanze kubikwandikira mu gikari ngo mbikubwire ariko reka nkubwire ikintu
wakoze performance nziza mani muri arena. Nge ndi umunyamuziki ntago njya nihishira ikintu bro. Byari biri kandi dore jya uvuga uziga buriya kanziga ariko ntabwo nabura ikintu cyanejeje. ese uracyitwa kiziga ntare rutindukana inkubito ku rugamba. Bushido ugira icyivugo Bushido ikivugo cya Bushido ngo ni mwebwe wapi je boro zanjye ni ibiboro byanjye by'ibikoryo biba biri byayaye gusa rero by'ibi ariko ejo bundi ubuhanuzi bwaje nk'iyagatera bwikubagaho Bushari ngo agiye kunyuka na Johnson Deruro. Nindamuhanuriye hari umupasiteri nagiye kumva numva mukubisa ubuhanuzi bwikubagaho. Ngiye kangubwire Bushari nk'ukuntu ntajya nivanga mu bintu bya politike sinivanga no mu buhanuzi bwawe. Sibyo rata mwana wa mama. Ariko nanjye narikirije ntiyamena. Ariko nyine ugende wicare wifate ku mutima ubusengere. Mvuga ati erega gisa Bushari nawe no muri ADP ariko guzishano twagushije. Ariko se ntabwo yigeze akubwira ko nari dirija we. We wari dirija Bushari. Mubaze ngo nari dirija we. Uwo musambo twararirimba aririmba bazi ipyipyinyuye. Oshige twe twagiraga umuyobozi wa korari umunsi umwe yageze kunkubita umurishyo w'ingoma mu mutwe. Ariko Semero agiye gusetsa. Oya nanze kumuvuga izina no baganira neza mu buzima. Hari ibintu ntakubwiye Mero mu bantu baganira neza mu buzima. Yagukubise bagukubise umurishyo mu mutwe. Yamugije ingoma yo katsindwa niya kare ubwo yumvaga ndi buririmbe gute. Abagukubise umurishyo w'umutwe. Bro reba hari ingoma y'uruhu urumva ngene baga ndasuhuza abantu twabanye mu mushinga witwa Compassion. Mwana ukundwa mwana ukundwa Ikanombe sha barahari abantu muraje mete mubona hano muri comment benshi nje nari nimero 128 kabisa mwebwe mwabana b'abakene mwe ba poor kids ubundi ikinyuranyo cy'aba rich kids n'aba poor kids aba poor kids turi benshi Apuakidi turi benshi turi benshi pe abantu twabaye mu mushinga. Akomero hari umuntu wambwiye ngo ngusuhuza ariko inde mukecuru wanjye yarambwiye ngo ngusuhuza. Yo zamusuhuze sha uzi umuntu uramba nibuka iwanyu cyane. Ni petite rero mutoya. Nsha na Mary yarambwiye ati kabisa ati koko nono asiga avuga ngo Melody ati ko Melody ntakimubona ati mubona ku mateleviziyo. Eze karawe wanjyanaga ukaba wari warabuze ubwo wagarutse nyine twagiye. Nta kibazo kabisa nanjye ndashimira Imana kabisa ko nasanze nyine mu gihe ntari mpari warahabaye mwana wa mama kandi ndabizi neza kuzamfata akaboko. Gisa rero ngiyo shitani agiye kugusebya ngarabanza akakubwira ko uzi utuntu twinshi. Ngo wakora ngo ibintu ngo by'ibikoryo urumva ibikoryo byahesesha. Shitani yashutse Platinateri ikinyuma turamubura kuri stage ko twacishijwe bugufi n'icyubahiro cy'Imana ubu navuga iki kokomero. Ubwo rero wowe wabirungurutse nyine ukareba ukabona ibikwiriye akaba ari byo urimo courage kabisa courage kandi Imana izagira inawe igufashamo. Asante sana turi abantu icyambere nuko Imana itabora man Imana si urubuto si n'imboga. Yego kabisa ndabyumva my god ndabyumva kabisa. Impano ubwo rero twese ni yanjye si impano ubwo. Impano tuyiragukiza iyo ufite impano cyitwa impano kiri positive. Impano buri iba negative. Hari umupapa wigeze kumbwira ngo kimwe muri business zidasanzwe umuntu agira natala ibamo business nyine idahomba iyo uyikoresheje neza. Ariko sha gisa kubera ukuntu tugeze mu myaka y'iterambere ubu ngubu iyo ufite impano urasora. Gusora erega ndenda kukwegera cyane hari ibyo nkeneye kumenya mwoka. Kubera ko impano ubu ngubu ntabwo ihagije. Impano ijyana na business.
ya birumvikana kabisa. ugomba kuba nyine no kuri business ari utuntu duke uzi kugira ngo nyine ubashe kuhacana umucyo. kuhacana umucyo. Ari kubabwira inkuru yanjye yo muri korali n'ukuntu navugijwe umurishyo ADPR Busanza. ubwo ari ingoma z'uruhumane sinzi na muzizi zifite imirishyo bazita z'uruhu ndazizi. iravuga bya danje urumva habaga ari nk'amakorali korali yacu yitwaga dukurire muri Yesu urumva batwari turabana. none se gisa yacu yitwaga ngo iki? Maranata kabisa. Reka tumane dukurire muri Yesu. Yesu araje niko abadive bahita bavuga. Modoka ndi mu modoka. None si yo modoka niyo igufashije fone? Oya nta rumuri rurimo. Ngaho myute. Nshizemo urumuri. Naribi. Umeze abantu bakurebe bakumenye hano nibyo byiza. Urumva mwana kinavuga. Nishimiye kukubona kabisa. Mujya mubona ukuntu ubushara ajya nyicaraho mwega mujya mubibona. Uya ngerageza kwicara ku muntu ubyibushye. Umuntu ubyibushye wese ufite ibiro wabasha kumpeza uziya bore ya kera bitaga mapyisi. Gerageza kureba umuntu ariko unanutse ntago nabishobora. Ariko se nira kuvuga ko mwana bifarashi. Bavuga ati uzi ngo mwana Davis yitwa ifarashi. Apani farashi. Haba mbere y'ifarashi reka habanje kubaho boro bitaga ipunda. Ipunda ziracyabaho zitwa donkey mu cyongereza. Donkey. Bagerageza kuvuga reka ariko melody nawe urabizi. Nta muntu n'umwe. Gakuntu nta mwanzi ubuhari. Nta mwanzi uhoraho. Bro. Dore se reka kubaza ikibazo kimwe. Waba umwanzi wanjye gute tutabana mu nzu mwana wa mama? Tutabyuka za boro za kera zo muri ghetto ngo nakwema agakweto ngo wahise ngukambara. Ngagakweto mvuye ngo kugura. Cyangwa ngukwema agakweto nise nkambara. Cyo kintu namenye kuri live nuko inkweto za kabano zishobora kuba zinuka. Tinyimana. Weki? Ubwo nta sono ufite. Niko kuri ntabwo uri kure y'ukuri. None se ko twavuze kuri wigi aravuga ngo wigi ziranuka ngo kandi impamvu zinuka ngo zo zirimo kore. Hanyuma wazanye inkweto si wowe se? Wewe kuki bavuga ugahita uzana inkweto? Yongera aravuga ati inkweto zanjye niyo mpamvu nzimbese. Akabano jya umyutungura sha mujye mumyutungura nimukaza no gutega. Wateze ninde? Wateze rwose wateze uteze urugori. Noneho umva uyu nguyu Godfather ku Godfather n'impyisi ngo nabyongeyeho ngo nabivuze cyo kabugidahimisha. Wavuze ngo induri ibirenge ceceka. Ariko mujye mufotora ifoto. God. Mujye mufotora ifoto y'umuntu wafashe ikirenge. Ariko gikubita ku munwa ari kuvugisha induru cyangwa icyo gitutsi ndimo mu cyumba neza. Ni uyu nguyu nyine nyakuvuga idahiye. Umuntu ariko abasanzwe ari n'umukrobati yarakuriye kwa Karirose. Abagororotse pe. Urambeshyera mpari. Abaye muri bashirika. Wari wamyutinze cyane man nari naryohewe n'ibiganiro byawe. Ese mico yagiye. Mico ne atazagize. Hari ikintu ukwiye kumenya. Hari ahantu ugera ukavuga abandi bakagenda. Bavuga iki? Bakavugisha induru. Urumva? Bakavugisha induru ibirenge. Bakigira abakrobati bakigorora bakakora. Hari umukokera wa mico witwaga Kamishi. Naricaye mutekerezaho ndavuga nti yararebye ku isi yose mu mazina yose ahari. Aravuga ngo ngiye ngomba kuba nitwa Kamishi. Ndabaza cyangwa buriya wenda bamwitaga wenda nka Kamishashi se yararihiye. Noneho amajeta avuga ngo guse kwabaho Senderi. Senderi we turabigoragoza dusanga ashobora nko kuba nagomba zabone twaba Senderi mwe. Yitwa ba? Yaba yitwa Senderi. Hari igihe umuntu yiyita izina wamureba ukabona ukwiye kumwubaha kabisa. Kamishi. Mico mu bantu bose bakompetanaga nawe muri icyo gihe cya Afrobeat ni wari ufite akazina kari aho ngaho. Undi yitwa Senderi, undi yitwa Uncle Austin. Uzimani gutangira umuziki ukaba uri level kumva uri Uncle kabisa. None ufite gahunda. Hanyuma uyu mudije akaza yitwa Mico. Melody. Ndabaza uyu muntu promoting ibi bita uyu mudije ko ndeba account iri empty. Ibikorwa by'icyo gitama bisanga he? Kandi ako kazi ari wowe ukwiye kukaba uri kukadufasha.
Ese ko ndeba ari ahangaha cyangwa njye narabipostinze ariko kubera ndi gupostinga ibintu byinshi ndimo gupromoting indirimbo urumva post zitazimanuka. none se uyu nguyu anyway DJ ndakumva hari abapromota ufite batangiye kwamaza iki gitaramo uti hari abapromota babagerageza Samson promota yaramamaje inde aho turi kuvuga ni Burayi God yego yaranyamamarije. Okay. Erega DJ mu yandi magambo bari kukubwira ngo reba ngo ukuntu washaka ikintu kanda ngo n'icyo kitaba kanyenyeri. Godfather ni igitangaza mu ntabwo ari uko ntabwo ari uramubeshye igitangaza ni iki nimyibagiwe da ariko se nagisa nawe koko ahise agenda ndakasa mutwe ari mu modoka oya urumva bafite network nkeya abajene man network yanze uri network bari nkeya cyane ntabwo nakona bushaka kuva mu bishanga agenda agaruka agaruka baba hanze mu gift shaka saba mu duhama gift basi dutangire twese kujya kuri 5G kandi cyangwa 5K no kuyiba tapping 4G yaba iri kugenda gake 5G ya internet 5G ya internet tubasha kuyaffordinga baraje bakugeze kuri 20 kubikora oya ndi kuvuga n'abagenzi banjye ariko n'abasani bagenzi banjye buriya kuri Spotify hari ahantu umuntu ashobora guha tip umuhanzi wenyine kubera mukunda bya danje ariko kubera ko twabavumbuye mwese ko mushaka kujya muwumvira ku kiranguzo Shadia thank you Nangabo nziza thank you kubera ko twavumbuye muri kumvira ku kiranguzo mwese ibaze ko mwumvira audio kuri YouTube ibyo bintu mwana ntibibaho sha ni bibi iza nabi ivuga nabi nubwo byigeze bibaho sha ariko rero byigora niba udakoresha Spotify ngo umuhaka gift bagerageje kubibesha akamuhera hano kuri TikTok ntari bumusana wemera urumva anabazicara avuga ati babantu nakoreye barabimenye ariko muzi nk'indirimbo naririmbye indirimbo nyinshi sibyo ku buryo n'umuntu ubunyanga hari akaririmbo kanjye agomba kubakunda ni hano ubundi se ubunyanga kuri Apple Music wagira ngo ni wewe wenyine utwara indirimbo gusa n'abandi bazishyiraho ahubwo abanyarwanda bacu no bataramenya batarafata uwo muco nyine mutangire kujya mutwumvira n'ahandi hantu n'ukuri bajya kuzumvira mu biganiro sha bajya kuzumvira mu biganiro kuri YouTube mu biganiro cyangwa muri Sunday night cyangwa muri Sunday night kabisa kubera ko kuri internet ho rwose ntabwo tubona abanyarwanda ntabwo dufite imibare nyine ishimishije kuri ano ma platform ugera muri abanyamahanga ukagenda ubaha ibisobanuro nta kintu kubajisha ngo kubera ko turi bakeya rero hari umuntu ahita afatije ahita avuga ngo murakoze kumpa ijambo ngo imibare yanjye ntibakange tubura twe ntabwo turi amamiliyoni menshi ati se ntago abaturanyi banyu babumva n'ibiki kandi niba mwabibonye abanyafurika bari gutwara amagurami ari benshi cyane natwe bakwiye kugira gutya bakaduha kacu yacu ariko bwa ko ntago twakatwara n'ibyo bindi tutabishoboye abadiaspora bo mwebwe murabizi ko ibyo bintu mwabishobora mutangire kujya mwumvira umuziki ku ma digital platform yanyu n'ukuri Imana izagenda ibibona ko abantu bacu badushyigikiye duteze n'abanyamahanga ariko ikiza buriya melody aba diaspora buriya bo baragerageza iyo turebye imibare ya music ku ma platform yose usanga ngo USA ngo nibo ba mbere ngo abaki ese buriya ngewe abantu bandeba cyane Jojo thank you abantu bandeba cyane n'abanyakenya niyo mpamvu ndi kwiga igiswahili aho nzamenye igiswahili ngo katsindwa ese Franco oui igishego cyitwa gute mu giswahili igishego kigira izina bitewe n'interuro kirimo igishego ukuntu cyitwa itonde nta magambo ntabwo zinjira ntabwo bitekereza igishego ni iki mu giswahili igishego uretse nze nkushakire nyine ijambo igenda kumera nk'igishego impamvu mbwiye ngo yakubajije igishego ariko se ni wowe usubiza cyangwa ni jyewe